tuzaba tuhagaze neza eshatu ndetse igembo amafaranga n'amafaranga Fayolo Liseo Salue Yaichotemo Musa isemo mucume cye mupira arazamuka Kayiranga Leon amwiko kombe ka mupira ushira hanze ubona ko byari bikomeye imbere za muri ikipe ya Rayon Sport Joachim Ojera amaze kuhagera ariko Musa isa n'umupira awuteye ndetse Kayiranga Leon ushira muri kona ni kona kick ikipe ya Rayon Sport kona imwe ku Fista akorerwa ikosa ni kufura mu kibuga hagati Mache y'imbaraga kabisa Abibu Mugono Elisa Sekisambu imbere izamu Gol uburyo uwitwa Ishimwe Fista kuri ikosa mu kibuga hagati ari natanga ikosa mujye abakinnyi ba Rayon Sport bakirimo kugaruka uwitwa Akayeza ahita atereka umupira ahita awutera Na Oruje Abibu Mugono ikipe ya Aesto Kigali ifungura amazamu kuri Isaac Sekisambu Rayon Sport igitego cya mbere bamwita Elisa Sekisambu Fuego Aesto Kigali Elisa Sekisambu aterekamo igitego cya mbere Sensational Elisa Sekisambu abadefanseri ba Rayon bibeshya ko yaroruje nyamara ntabwo yaroruje abiby'umugono ndetse nawe yabanje kureba ko umusifuzi wo ku ruhande yazamuye igitambaro umugono abiby'umugono nta kindi yagombaga gukora kuko yazamutse wenyine ndetse adepoza mu izamu ari wenyine tombora azamuka neza cyane Rafael Oriseo Salue comeka pase kwa Elisa Sekisambu ikindi cya kabiri go nyuma yuko Rayon Sport imusezereye comeka pase za Oruje onside Elisa Sekisambu arebana na Tamare depoza muri Filaria Aesto Kigali bibiri Rayon Sport ubusa Fuego Sensational Marikaze Mbiya rwatubyaye ivuyemo igitego cya kabiri witwa Elisa Sekisambu ufite ubwenge mu by'ukuri bagomba gucungira hafi kubera ko uburyo asabye umupira baze kongera kugarura urebe ntabwo yari offside yari asubiza inyuma arawutakaza Elias umupira arufata genda Imana Eric na Elias Rucogoza ashaka umukoresha ariko arawutanga kwa Lotte Felix attention Elias aramu genda Imana Eric na Elias Rucogoza ashaka umukoresha ariko arawutanga kwa Lotte Felix attention Elias Genda Imana Eric na Elias Rucogoza ashaka umukoresha ariko arawutanga kwa Lotte Felix attention Elias aramurura no gutereka imbere ngi kafiyaje imbere za yari penalty akayezu ya ukana uretse uzure wabibonye ni ku kaboko wangu umupira watewe na rwatubyaye bakubise ku kaboko ariko ntiyabishakaga nibyo wateye Volontari hari ni decisio ibigomba kuba iyo musifuzi ko yasimbukaga gukora ku kaboko wakoze ariko urabona ko nawe nawe wango rwatubyaye yawuteye akayezu akayezu yasaga nkaho arimo arira akaboko kari kari muri muvoma yiramira ariko ntabwo kari kari muvoma nk'umuntu uri muri defense niyo mpamvu muto urabibona Volontari yingi ntabwo yaba ari penalty ntabwo ari penalty wango kereka iyo aza kuza kuba ateganye na rwatu ari muri action akajya muri action ikindi nureba position rwatubye yateraga umupira ari maragayisha ari maragayisha yiragarika ari maragayisha wabona ko ni involontaire akaboko yagayishaga nabwo action yari arimo ariyo kugira ngo amuvinge akaboko asanga umupira oya ahubwo yagayishaga ari umupira ari na yakomeje gukima gusaba rero niba byumva bazi kingi yayo igomba kuba ari penalty Arango niba bana attention Itamu irekeve Arias Rooney Fati chemezo umuntu w'umugabo Reprise aria Pied gauche magique Muirekeve atsinda igitego cya mbere cy'ikipe ya Rayon Sport Amakosa akomeye cyane y'uburangare bwa defense y'ikipe ya Aesto Kigali
Aesto Kigali bibiri Rayon Sport kimwe Fuego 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 Oh Lion Tikara kumbagara attention rufungwe risenzinga Runi Kalisa Rashid attention rufungwe risenzinga Runi Kalisa Rashid Pascal aba ariko anga mutambitse amutambitse reka turebe amutambitse amaguru bine bikira bino ronda menya bisobanura ndeko mbona bicanganye mubango Arsenal afashe umupira ariko yasohokaga muri box shaye ni penalty pe ndisketa break kabisa ni penalty rwose none se umuntu arafata umuntu akamurambika wafashe jezi wafashe umuntu urarambitse reba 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 Uitwa Kez Jean Bosco ari ikarita y'umutuku. Azamuye umupira ariya. Umuzamu Pascal Umuhanga. Umuzamu Pascal Kudus kuri umuzamu ukiri muto w'umwana. What a save. Jizu umukino mwiza. Iki cyari igitego. Iki cyari igitego. Reba reba reba. Uyu mwana yitwa Pascal Umuhanga. Pascal ukuyemo. Segonda arangije. Kabiri birangiye byanze. Ibitego bibiri bya Isidoki Gadi.